Zaib girat. Nyagasani. Nago nariku ambi tabje. Ariku karam. Sinchaka mafaranga. Sinchaka ibintu birenze sinchaka amazungu nzagira za city town chaka urukundo rw'abantu kuko urukundo rw'umwana w'umuntu utanarufite ufite city town igera ira hejuru nubwo abije kuzamanura inyenyeri mu kirere na rukundo rw'umwana w'umuntu ufite cyaje basaza bayisenye igihe nibanuka igihe nibanuka ingana nk'ina ariteri nduja udafite urukundo udafite urukundo Nijaru ufite nimba udafite urukundo abana babantu batagukunda uzamenye ko n'Imana itagukunda kuko ubundi Imana iri muri twebwe abantu bavuga ngo tuzamuka tujye mu ijuru riri hano ku isi avuga ngo tuzamuka tujye kuzima hano ku isi yabaga kuzima hano ku isi kuko bavuga ngo amademoni aza hano ku isi akaza gutera abantu none se ava anyura mu butaka ni invisible anyura mu butaka ni umwuka anyura mu butaka ni Mareka Gabrieli anyura mu butaka ni yose agiye mu jada puye anyura mu butaka nura ni nuza se nakanyobya nakanyobya keza kuko iyo kwaguma mu butaka ni yose abatera mu butaka kazamuka ejuru niki bambwirire niki bambwirire ntabwo ati abari kuzima kuri ku isi yaba ni ijuru riri ku isi yabantu bavuga ati tuzazamuka tuzamuke tugere mu ijuru ijuru se kuri sizi wanyu ubwo ugiye uzagera ku mana se ko imana ikorera muri wowe nudasenga ukererwa winywera kapeti imitsingi ariko kakugiye mu bwonko gusa nubwo kunywa pe ntabwo ariko se kunywa peti imitsingi ntabwo ariko se abantu babyumvire ariko yunywa ugera yunywa umwe mu rugerero wibuka ko mu rugero namwe bantu mwubatse ngo mufite abana mumenye ko mufite urugo kandi mumenye ko mufite kururera nta wundi muntu mufite uzabafasha kurera urwo rugo uretse wowe nugenda ngo umwe azadunda ubwonko y'ibihumbi bitanu nurangije ugera mu rugo iwawe umaze kumwe dunda ubwonko ya bitanu nurangije ugera mu rugo iwawe bari kunywa amazi uvuye kunywa dondo bwongo ya bitanu none se wumva ubwongo bwo bwari ubuzima nyine wumva ari ubuzima nubwo waba uri umugabo ubwo se waba uri umugabo se ajya kugaburira ibisiga